Yewe, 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 komera, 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 kibona umwe. Uraho se? Yego, yego, uracyacuragura. Yewe, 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 ariko sha umwuga wanyu ntuzabacikaho, na so yarabikoraga, namubonye yego. Ariko njya gucuragura ndi kubicikaho. Ese byakunguriraga he kwirirwa uhena mu mirima y'abandi, ukura ibyate? Ariko umugore wawe afite imyate, mukagira Imana, muzi ko wabika ikijana n'igitakare akanagera mu ntabire y'abana agakuramo ikiro kimwe. Rega iriya myate ni karande. Ni karande kari ko mumeze. Hari umwate uba uri karande, hari n'umwate nyine uterwa no kudakara. Uriya w'umugore wanjye ni uwo kudakara. Wavuze ko ari nako amadayimoni yo kwa nyina. Kwa nyina sinumvaga ngo yishwe n'imyate? Ibaze noneho umuntu wishwe n'imyate. Koko se? Dore mbese wagira ngo mu bikamba. Njye namwirukana. Uramwirukana se ko yagize iki kari kumeze? Mbese? Abana bawe bo niba birukana ngo bafite umwanda, sinumva icyo ngo babirukana. Umwanda wahe? Wavuze ko ari itima wa muntu. Uzanywa inzoga wibagiwe kugurira abana isabune. Oca umva. tuvuga, ndavuze ngo guceceka umugabo avuge, ntabwo muzagira amavunja mu mudugudu wose. Bajye abana bawe buri munsi n'abirukana. Ahari barakuntumye. Barakunumye se ngo nze nkurye kubera uri Imana, ngo ngiye ngo ndindembagaza ngo barakunumye? Ndakura iyo myate yawe se. Yewe. Wakimeze. Abantu bahura n'ibibazo, ngemuye n'ibibazo mbese ubu sikukwiye nguje kuntonganya dupfa ari. Rupfiki ngicyo, urazibara amafaranga ajya kwitura. Ariko amafaranga njya umuntu usongera kuza nkaje kunyishyuza we tuzaga. Mbese ubu ideni nari mugiyemo njya Ese ko utivuga? Nacuruza nagira ati, hari ikintu na kimwe ubu usanga iki? Ariko reka nkubaze, konza utajya ugura n'itabi, ayo mafaranga wayamugiyemo? Mbese nyine kandi ibyo nibaza none cyo mbwira uko. Uhunahuna kwanyu waza ngo yamuhe ajya gutura ikimina. Man, njye ntabwo kwarangiza. Ntabwo mba shaka, man, umuntu usakure nimba reka tu. Ariko njye akuri umurima ideni cyangwa ari kurima? Ari indimu. Ari kurima, uba mu rusiriya mitari yose, mu ruki inkingi zose. Vana itabi Nje imbere. n'amafaranga vana iki imbere? Vana itabi imbere. Vuga Man. ko udafite ayo kurigura, irakurima, ishyura amafaranga. Iki sindi mama njye, man, twebwe Inzara irabarima we Reka n'abana man, bawe. Abana uranga ahubwo kubakura. Irakurima. Ahubwo reka mubwire, ubwo uvuye iwanyu uteka imitwe bati ngo ngiye kanjya kwishyuza ngo zibera ngo amadeni. Aha. Irakurima. Vuga ko Amasafuriya twari. Uri kwanga kunyishyura ngo nigendere ngo uhugire unyereke inkono. Ha? Irabarima. Ubu umugore wa nahishiye ibikatsi. Ese ubu abana Mucungana no kureba aho bataruye ngo mujye kwegura ibikatsi. Mwabiyoberwa impamvu ubwana bwe bwazinga. Mwayoberwa impamvu abana bawe babaye nka shikarete abana. Abahungu banjye bara ngo turabona abana bo kwa Zibera bari kugenda wagira ngo ni bombo bashyize mu Ariko gahanga. wajya ureka gusezereza. Ngurutwe Uriya kamahinja wanjye, umva reka. Ngurutwe ni rwo runini, ngo ahandi ni nk'agasheke kawe. Uriya kamahinja Muri make ni bombo umva iri reka, kugenda. Uriya kamahinja wanjye na kidahumeka wawe umukuru, umuntu ubyibushye mu gihagararo ni Uretse urutwa murusha se, ikindi amurusha ni twajya ureka reba buriya buguru umeze nk'insinga z'amashanyarazi. Uretse urutwe n'ikirenge kingana nk'ubwato, wagira ngo atwaza abandi imyaka. Yaragiye ikura karande, karande ziragenda zinjira muri ba nyina. Njye maye, man, ntabwo njya nkunda ibintu byo guhaha. Nushaka uvuge, ngenda. Man, ishyura karande. Urahaze, man, ubwo urahaze.